nguhaye ikaze nanone kuri wowe wahisemo kureba video iri gutambuka kuri channel yanjye. Ndagushimira kuba uyu mwanya wahisemo kumpa, ndetse ndagusaba gukanda subscribe niba utari wabikora kugira ngo ukomeze gukurikira video zitandukanye mutegurira. Uyu munsi rero n'abatindiye tugiye kurebera hamwe uburyo wakorera amafaranga wifashishije urubuga rwa YouTube. YouTube ni urubuga rwashinzwe mu 2005, mu 2006 ruza kugurwa na Google, ndetse kuri uyu munsi rukaba ari urubuga rwa kabiri rusurwa cyane kuri internet inyuma ya Google n'ubundi isanzwe rufite. Rero birumvikana ko ku muntu ucuruza cyangwa uba ufite business akora, ubucuruzi bwiwe abujyana ahantu hari abantu, kandi birumvikana ko YouTube ari urubuga rufite abantu barusura buri munsi, rusurwa cyane. Birumvikana ko hari ahantu wajyana business zawe. Hari uburyo bwinshi butandukanye rero bwo gukoreramo amafaranga kuri uru rubuga, urimo kuba warwifashisha wamamaza ibyo ukora cyangwa werekana ko ari byo ushoboye gukora kugira ngo ubone akazi. Niba wenda n'urugero uzi gushushanya, ugashyiraho video wifashe uri gushushanya, ugahita ubwira abantu uti ngenda shushanya cyangwa ndi umupainter, muze mbashushanyiriza ibintu, ukaba wabona ikiraka giturutse ku muntu runaka. Harimo kuba warwifashisha ukorana n'amakampani acuruza online nka Amazon, eBay, Alibaba n'andi menshi cyane, ukamamaza ibicuruzwa byabo, then ugahabwa amafaranga ya komisiyo. Ni uburyo buzwi nka affiliate marketing, nabwo ni uburyo bundi wakoresha ukorera amafaranga kuri urubuga rwa YouTube. Uburyo buhari bwo ni bwinshi, gusa uyu munsi nshaka kwibanda ku buryo bukoreshwa na benshi cyane mu bakoresha urubuga cyangwa mu ba YouTubers. Ni uburyo buzwi nka YouTube Partnership Program. Ni uburyo butagusaba kuba watanga amafaranga cyangwa waba ufite skills runaka kugira ngo utangire ubukoreshe. Icyo bigusaba cyonyine ni ukuba ufite YouTube channel yawe kandi ushyiraho amavideo, biba bihagije, then ugatangira ugakorera amafaranga ufite n'abantu bareba video zawe. Rero ndagusaba kudacikwa, ndetse niba utaranakora subscribe nkwibutsa kuyikandaho kugira ngo ukomeze ukurikire video zanjye, ndetse unanshyigikire mu guteza imbere iyi channel yanjye. Nkuko nari maze kubibabwira rero, tugiye kurebera hamwe uburyo YouTube Partnership Program cyangwa YouTube Monetization ikora. Wenda turatangira kuri twumva icyo YouTube Partnership Program cyangwa YouTube Monetization icyo ari cyo. YouTube Monetization ni uburyo wiyandikisha kuri Google, uvuga ko wemera ko video zawe hajya hatambutsamo ubutumwa bwamamaza, then muri ubwo butumwa nyine ugahabwa amafaranga bitewe n'uko bwarebwe cyangwa umuntu yabunyuzeho wenda akareba ikintu runaka cyari cyamamajwe, none ukagenerwa ayo mafaranga nyine bitewe n'uko video zawe zamamajweho ibyo bintu. Ubwo nibwo nicyo YouTube yita YouTube Monetization. Kugira ngo ibyo bintu byamamazwe kuri channel yawe, ubwo butumwa cyangwa butambuke kuri channel yawe, ni ubutumwa ugenerwa n'indi company nayo ifitwe na Google. Nkuko ni YouTube ifitwe na Google, iyo company ikaba yitwa Google AdSense. Muri Google AdSense, umuntu ufite igicuruzwa cyashaka kwamamaza araza agatanga amafaranga, akababwira ngewe mfite igicuruzwa runaka, nshaka ko mucyamamaza ku bantu bari mu gace runaka, wenda kikazagera ku bantu bangana gutya na gutya. Noneho AdSense nayo igafata muri ayo mafaranga, igafatamo 68% ikayaha abantu bafite ama website cyangwa ama YouTube channels, ikababwira twebwe ubutumwa buratambuka kuri channels zanyu cyangwa kuri websites zanyu. Noneho ikabaha mayo 68% nayo igasigarana 32% gasigaye. Sinzi niba byumvikana, gusa wenda nakwifashisha nk'urugero. Niba nka Tecno Mobile ikoze phone, urareba Tecno iba mu Bushinwa, no kuza kwamamaza ntago ariko buri muntu wenda barareba televiziyo, nta nubwo ariko abarumva radio, ariko hari igihe barareba video kuri YouTube cyangwa
arasoma amakuru kuri website runaka, noneho muri ya makuru hakaba harimo ubutumwa bumubwira ko Tecno iri kugura amafaranga make ari telefone nshyashya, bagashyiraho agafoto kakwerekana ku buryo ubwo butumwa bukanzeho bahita ujya kuri website ya Tecno ukaba wagura iyo telefone. Nibwo buryo AdSense ikoramo. Sinzi niba byumvikana, ariko muri iyi video ndi kubereka ingero z'ubwo butumwa haba ku ma YouTube channel cyangwa ku ma website atandukanye. Nibanze cyane ku ya hano mu Rwanda kugira ngo birusheho kuza kumvikana. Birumvikana ko icya partnership kirumvikanye ko aho amafaranga aturuka harumvikana, n'uburyo yabonamo nuko ubu butumwa buba bwatambutse kuri video zawe. Butatambutseho cyangwa utaremeye ko ubwo butumwa butambuka kuri video zawe, aya mafaranga ntabwo wayakorera. Kuva icyo cyumvikana, none tujye kucyo, kugira ngo kuko ntago wabyuka mu gitondo ngo uvuge ngo ngiye gukora channel mpite nshyiraho video then mpite nshyiraho ubu butumwa butambukeho. Hari ibyibanze usabwa kuba wujuje kugira ngo ya channel yawe yemererwe kuba yatambutsaho ubwo butumwa. Ikintu cya mbere usabwa birumvikana no kuba ufite YouTube channel. Kugira ngo utunge YouTube channel nta giciro bisaba, nta kindi kintu bisaba, no kuba ufite email ya Gmail, kandi murabizi ko nyine Gmail nayo ni part ya Google, ni product ya Google. Ubwo birumvikana ko products zabo zose ziri connected mu bintu byose turi kuvuga muri iyi video. Murumva ko byose ari ibintu biri evolving kuri Google, ni ibintu biri muri Google gusa. Ni ukuvuga ko YouTube ni product ya Google, AdSense nababwiye mu kanya nayo ni product ya Google, n'iyi Gmail wifashisha kugira ngo creating YouTube channel nayo ni product ya Google. Ariko byose kugira ngo bitunge nta giciro bisaba, n'ubuntu. Rero iyo ufite email ya Google wemerewe gutunga channel yawe imwe cyangwa zaba nyinshi, wazitunga kuri email yawe bigakunda. Ikintu cya kabiri ubusabwa kugira ngo wemererwe gutangira gutambutsa bura butumwa kuri channel yawe, no kuba channel yawe ifite subs 1000 cyangwa aba subscribers 1000, ndetse ifite watch time y'amasaha 4000 mu gihe cy'amezi 12 ashize. No kuvuga ko niba channel yawe ifite aba subscribers 1000, ikaba ifite video zawe ziri ku channel yawe, tuvuge niba ufiteho video 10, izo video uteranyije igihe cyose zarebwe mu mezi 12 ashize, icyo gihe kigomba kuba kingana cyangwa kirenga amasaha 4000, uba wemerewe kuba wasaba ko ubu buryo wabwinjiramo, cyangwa wa requestinga ko wakwinjira muri iyi YouTube partnership program cyangwa YouTube monetization. Impamvu bagusaba kugira aba subscribers 1000 no kuba video zawe zararebwe amasaha 4000, no kugira ngo byubahirize iki kintu cya gatatu ngiye kukubwira, ari byo kuba wujuje ibintu bya terms and conditions zizi ntuzamaze kukubwira za YouTube na AdSense. Izo terms and conditions ni nyinshi, gusa ndibanda kuri 6 zonyine izibanze, kuko izindi ni izisanzwe. Izindi no kuvuga ngo ukaba ufite imyaka y'ubukure, ibintu nk'ibyo. Gusa hano muri iyi video ngiye kwibanda kuri 6 zibanze ziba zikeneye kugira ngo channel yawe ibe yaba monetized. Ikintu cya mbere muri ibyo bitandatu ni ukuba kuri channel yawe udashyiraho video zirimo amashusho y'urukozasoni. Iyo ushyiraho izi video nyine birumvikana ko bura buryo bwo hejuru utabwemererwa. Ikintu cya kabiri ni ukudashyiraho videos zigaragaza violence cyangwa ibintu bishobora gukanga abantu, nk'amashusho y'impanuka iteye ubwoba cyangwa ibindi bintu nk'ibyo. Ikintu cya gatatu ni ukutavuga amagambo nyandagazi muri video zawe, ntago nabyo byemewe nyine kuri YouTube. Ikintu cya kane ni gushyiraho video zamamaza cyangwa zikwirakwiza ibiyobyabwenge cyangwa intwaro, ibintu nk'ibyo ntago YouTube byemera. Ikintu cya gatanu, gushyiraho video ziri controversial nka video z'intambara cyangwa imishyamirane iri hagati ya politike, ukaza uvuga ibintu nk'ibyo nyine. Ngewe wenda niba abantu A n'abantu B bari kurwana,
jewe ndaza kuri B mvuge nti B tugomba kurwanya aba n'aba kubera impamvu izi n'izi ibintu nk'ibyo ntabwo byemewe. Waza ugakora analize wenda ku mirwano uri kubona ahantu runaka, niba wenda Syria iri kurwana nabo irwana nabo, ukaza ugashyiraho analize z'uko ubibona, ariko kuza ugashyiraho video ubushyigikiye abantu bamwe runaka unakangurira abantu kukujoininga kugira mujye kurwanya abantu runaka, ibyo bintu YouTube ntabwo byemera. Ikintu cya gatandatu ni gushyiraho videos zitari original content, cyangwa video utikoreye ubwawe. Niba amajwi wenda uri gukoresha ari nk'ay'abantu runaka, cyangwa y'indirimbo runaka y'umuhanzi runaka, cyangwa amashusho uri gukoresha videos atari zawe, cyangwa kandi utemerewe kuzikoresha nta burenganzira wabiherewe, ibyo bintu ntabwo YouTube byemera. Muri ibyo bintu bitandatu rero umaze kukubwira, kwica kimwe bishobora kuguha result mbi bitewe na revenue, guhera ku kuba channel yawe itakwemererwa kuba waba monetized, cyangwa itakwemerera kuba wajya muri bwa buryo bwo gukorera amafaranga, kugeza ku kuba channel yawe yafungwa, ndetse ukaba wanakurikiranwa n'amategeko, kuko murabizi hari na benshi bagiye bakurikiranwa kubwo gushyiraho amavideo runaka kuri YouTube channel zawe, kuri ubu bakaba ari mu magereza, cyangwa wenda ibihano byabo byararangiye bagafungurwa, baraburanye bakagirwa bere. Birumvikana rero ibi bintu bitandatu ugomba kubyitondera mu gihe ukreatinga za video zawe, kugira ngo ugeze za subscribers 1000 na ya watch time y'amasaha 4000, kugira ngo YouTube nyine biriya ibigusaba kugira ngo izaze gucekinga ko ibi bintu bitandatu nkubwiye, n'utundi tuntu twongeraho nubwo two atari details barebaho cyane, gusa bitandatu nibyo byibanze barebaho, kugira ngo bazabashe kureba koko ko ibi bintu wabyubahirije, kandi banarebe ko channel yawe irebwe ifite abantu bayikurikirana. Ibi rero iyo umaze kubyuzuza, warabyujuje, warabaye perfect, nta kintu na kimwe cyakubuza kuba channel yawe yaba monetized, ugatangira gukorera amafaranga, noneho ugatangira kuyinjiza. Ikintu wenda nakurikizaho mbabwira ni ku mafaranga wenda watangira kubikuzaho, cyangwa amafaranga bisabwa kugira ngo utangire ubikuze amafaranga yawe. Birumvikana iyo wamaze gusaba ko buriya buryo bujya kuri YouTube yawe, ubwo buriya butumwa bwamamaza ubutangira kugaragara kuri video zawe, none ugatangira kwinjiza amafaranga. Rero hari amafaranga fatizo uba wemerewe kubikuza, bivuze ngo niba wenda ni nk'urugero, none hano muri banki birakora, wenda bakakubwira amafaranga duheraho tubikurira umuntu ni 500, cyangwa wenda ubikuza kuri mobile money n'urugero bakakubwira ngo wenda amafaranga 100 ntabwo tuyabikuza. Na AdSense rero igira amafaranga fatizo itangirira kubikuzaho nyine iyo uri gukorana nayo, kuko ntago waza buri munsi niba ukora $1 guhita ujya kuri bikuza ako kanya, ntago AdSense bikora. Ni ukuvuga ko amafaranga fatizo, wenda mfashe nk'urugero, iyo account yawe ya AdSense iri mu $, amafaranga fatizo aba ari $100, naho iyo iri mu mayero cyangwa mu mapaundi, amafaranga fatizo aba ari amayero cyangwa amapaundi 70. Ubwo iyo iri munsi yayo ntago wayabikuza, ariko iyo uyagejeje wayabikuza, ndetse no hejuru yayo ukaba wabikuza arenga ayo ngayo. Ikintu cyanyuma wenda ndavugaho muri iyi video ni igihe umaze kwemererwa gukorera aya mafaranga, cyangwa kuba watangiye kuyakorera, ubundi amafaranga wakorera kuri YouTube angana iki. Ni ikintu wakora nk'akazi kawe ka buri munsi, ukaba wavuga uti wenda ngiye kureka ibyo nakoraga, ngiye kuba umu YouTuber, ngiye nshyiraho amavideo kuri YouTube, nzaba mu miliyoneri, nk'uko ngiye kuguha muri izi ngero ndi kukwereka hano mu mashusho babaye aba miliyoneri kubera gukorera amafaranga kuri YouTube. Wavuga se buri munsi muri make YouTube yangaburira, nta kindi kintu ndi gukora nk'uko igaburira abo ngabo nyine uri kureba kuri ayo mashusho. Nibyo tugiye kuganiraho muri aka kanya nyine. Ntabwo ndi bukubeshye ngo nkubwire ko kuri uyu munsi nuza ugakora YouTube channel ugashyiraho videos ukaba monetize uzahita uba umumiliyoneri, cyangwa uzaba uri gukorera amafaranga menshi arenze urugero. Ariko nanone ikintu nakubwira cyo ni uko nujya kuri YouTube
nanone uzaba uruta umuntu uri gukora ubusa, nanone kandi amafaranga uzaba uri gukorera ntabwo ari menshi cyane ariko si na make cyane ku buryo atagutunga. Ni amafaranga arimo aho hagati yakubeshaho ugakomeza kubaho ubuzima bwa buri munsi nk'umuntu ukora kandi utabayeho nabi. Nubwo ntakubwira ngo wenda ngo ugiye kuba umuherwe, waba uriho utabayeho nabi ariko nanone ntabwo yakugira umuherwe. Wenda ngiye gufata urugero nifashishe imibare ya example, ni imibare iri fix ndafata kugira ngo nkumvishe nk'amafaranga wakorera. Ndafata imibare iri hasi kugira ngo kuko amafaranga umuntu akorera hano aravariya bitewe na video ushyira kuri YouTube channel yawe, ibyo zivugaho, ubutumwa butambuka muri video zawe buvuga. Birumvikana niba umuntu ashyizeho ubutumwa runaka ntago bizahura n'undi muntu washyizeho ubundi butumwa biri kwamamaza ibintu bibiri bitandukanye. Cyangwa niba umuntu akritse ku butumwa bwawe bwamamaza ari muri Amerika, biba bitandukanye nuko umuntu yaklika ku butumwa bwawe ari mu Rwanda. N'urugero ni ibintu bigenda bivariya, bityo ntago bavuga ngo wenda ngo ningira abantu 1000 bakareba video zanjye ndaba ninjije amafaranga runaka. Ni amafaranga agenda avariya, gusa giye kwifashisha imibare iri hasi kugira ngo nkumbishe nk'urugero rw'amafaranga waba uri gukorera kuri YouTube nyine washyizeho video kuri YouTube channel yawe. So muri AdSense habamo ikintu cyitwa CPC cyangwa cost per click. Ni amafaranga ugenerwa iyo umuntu akritse kuri cyangwa akanze ku butumwa buri muri video yawe. Ni ukuvuga ngo aya mafaranga aba ari hagati ya y'amadolari 0.10 n'amadolari 10. Nyine agenda ahinduka bitewe n'ubutumwa ubwo ari bwo video byatambutsemo. Wenda ibi nzabisobanura muri video ikurikira kuko ndabona video yamaze kuba ndende. Nzabisobanura birambuye muri video ikurikira, gusa ngiye kubibabwira mu magambo make. Aya mafaranga ya cost per click aba ari hagati y'amadolari 0.10 n'amadolari 10. Noneho hakabamo ikindi cyitwa CPM. Ni amafaranga runaka ugenerwa ku bantu 1000 babaye impressed n'ubutumwa bwatambutse kuri video zawe. Ntago baba babukanze ariko n'abantu byibuza aba yaje kuri video akabureba nyine muri video. Ayo ni amafaranga nayo ugenerwa, gusa yangaya yo aba ari munsi ya cost per click nababwiye hejuru. Noneho hakabamo ikindi cyitwa RPM cyangwa revenue per mile. Ni amafaranga ugenerwa kubw'abantu 1000 basuye urubuga rwawe cyangwa YouTube channel yawe. Itandukaniro riri hagati ya RPM na CPM nuko kuri CPM umuntu ashobora kureba ubutumwa burenga 2 cyangwa 3 muri video, mu gihe muri RPM nyine nubwo ubutumwa bubona ariko n'ubundi niyo yaba yasuye video 10 n'ubundi aguma ari umuntu umwe. Birumvikana nyine aguma ari umuntu umwe. Noneho ubwo nifashishije wenda utubare dutoya, niba RPM yawe ari dolari 1 biso, noneho na CTR ikaba ari 1%, noneho ukagira cost per click ya 0.10. bisobanuye ko ku bantu 1000 barebye video imwe yawe, niba 100 muri bo nibakanda kuri bwa butumwa bwamamaza uzakorera amadolari 10. Muri abo bantu 1000 ufite iyi mibare ndi kukwereka hano, abantu 100 bagakanda kuri bwo butumwa bwamamaza uzaba ukoreye amadolari 10. Ni utubare duto mfashe kugira ngo mbikubwire wenda muri make. Wenda ku buryo burambuye nzagarukaho muri video ikurikira. Sinzi niba mbisobanuye ku buryo bwumvikana neza, gusa muri video ikurikira nzibanda kuri ibi by'amafaranga wakorera. Ubwo niba ushaka kuzareba iyo video nagusaba gukora subscribe kuko ndabona iyi ngiyi ari ndende cyane. Ntabwo nshaka gukora ibintu biboringa kugira ngo bibe birebire cyane. Ibindi nzabishyiraho muri video ikurikira, nkubwira n'udutricks wakoresha kugira ngo subscribers zawe zizamuke. Nk'uko mubibona izanjye zarazamutse mu gihe gito. Iyi niyo video ya mbere ariko murabona ko maze kugeza subscribers nyinshi. Niba ushaka kuzamura subscribers zawe, udutricks wakoresha cyangwa kugira ngo video zawe zirebwe cyane kandi utakoresheje imbaraga nyinshi, nyine wakoresheje izindi tricks bisaba cyangwa
ubundi bumenyi bw'ibanze bigusaba kugira ngo utangire gukora kuri YouTube ya channel yawe, n'uburyo wakora kugira ngo YouTube channel yawe ikomeze kumera neza, ndagusaba ko wakora subscribe kugira ngo uzabirebe muri video zanjye nzajya ntambutsaho, kuko nzakora series ivuga kuri ibi bintu bya monetization, inkuru tu video nka dutanu ku buryo nutabiza azabisobanukirwa. So ukore subscribe kugira tuzahure muri video ikurikira ubisobanukirwe kurushaho. Murakoze, tuze guhura muri video yindi.